Rwose muzagera aho mubeshye, mubeshye. Wenda mwagira ngo ndababeshya, dore ngiyo videwo, nimuyiyumvire namwe. Ubundi ni ibyo Mwe ngibyo. Bantu mubeshye, muzagira mubeshye, ibibeshyo byanyu rwose abimenyere. Ariko se ubundi wowe umunsi baguhaga Umuntu inzira nta kuntu yarya ubundi ubunani. Wowe bizagenda. Yes, nongeye kubasuhuza cyane. Uyu munsi niba ukoresha ikoranabuhanga, ukaba ufite smartphone, ukaba wumva radiyo, ukaba usoma ibitangazamakuru, nta kuntu waba utarumva iyi nkuru yabaye kimomo. Mbese iyi nkuru y'igihuha yabaye kimomo, ngo Vestina ngo yanditse ko ari mu buzima bubi. Iyi nkuru muri iyi minsi itambutse kuva ku munsi w'ejo bundi yaracicikanye, kandi mu by'ukuri koko tugenzuye neza twaje gusanga yuko Vestina account ye ya Instagram yari yibwe, kuko yaje kubyitangariza we ubwe kuri Twitter yiwe, aza kuvuga ubu butumwa ngiye kubasomera. We ubwe niwe waje kwitangariza, arangije aravuga ngo: "Muraho neza bakunzi ba Vestina na Dorcas, by'umwihariko abakunzi ba Vestina. Ndi hano kubasaba imbabazi ku bw'ubutumwa mwabonye ku rukuta rwanjye rwa Instagram. Mu by'ukuri nanjye nabibonye nk'uko namwe mwabibonye, kuko IG yanjye cyangwa se Instagram yanjye yibwe n'umuntu utaramenyekana. Ibyo mwumvise byose si byo." Nguko ukuntu yabivuze mu ncamake. Ariko nyamara nyuma yo kubivuga, aba bantu bo ku mbuga nkoranyambaga ntabwo bigeze batuza, ahubwo bakomeje baravuga, bagakomeza baravuga, barakomeza baravuga, kugeza ubwo we yigiriye kuri kamera. Ndaje mbashyirireho rwose videwo ari kubabwira ati: "Nyamara mwamuhaye agahenge koko muri uyu mwaka, basi mumuhe agahenge, basi mumureke, mumureke, mumureke abanza atuze, kuko kuvugaho muramuvuga buri munsi, ejo akavugwa, ejo bundi, buri gihe, mbese nakurekera kukuvuga. Ariko ndabinginze, please, mureke duhe umuntu agahenge, mumureke, mumureke, mwe komeza gushyushya inkuru, komeza gushyushya inkuru ngo nibyo, ngo byabaye, ngo amakuru ndayafite neza." Nibyo, amakuru ufite yagumane, ariko ugire gute? Ureke umuntu w'Imana, umuhe amahoro, umuhe gutuza, ureke kwirirwa umutesha umutwe uvuga ngo runaka runaka, ibi n'ibi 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 n'ibi. Niba bayibye account akaba yabivuze, nimurekeraho aho mwavugiye, birahagije. Mureke kuvuga amagambo menshi, kuko burya ngo amagambo menshi ajya avamo ibicumuro. Gushyushya inkuru nabyo nk'ibyo ngibyo bivamo ibicumuro. Ahubwo mwakabaye muri kwandika ubutumwa cyangwa se muri kuvuga ubutumwa buvuga ati: "Ibyo bavuze byose ni ibinyoma." Njye reka mbivuge rero, ibyo bavuze byose si ukuri, kuko Vestine ubwe yabyitangarije, aravuga ngo Instagram yiwe bagize gute? Bayibye, bayihakinze. Rero niba bamuhakinze, akaba yagaragaje ikibazo yagize, aho kugira ngo mumutabarize nibura tubashe kuba twamenya umuntu cyangwa se iyo nkozi y'ibibi yaba yamuhakinze account yiwe, ahubwo mwe turi gukomeza kumuvuga, tumuvuga, tumuvugiraho. Oya, turekeraho, ahubwo tugire gute? Tumufashe, nibura tumubwire yihangane, abeho mu mahoro, yongere yizere Yesu, kuko aramutse yumvisha amagambo hirya no hino ari kuvugwa, ndakwinginze pe, ari nawe wowe, ari wowe bavuze gutya, ari wowe bigenze gutya, ndakurahiye ushobora no kwiyahura. Niyo mpamvu mwinginze, niba usenga, dusengere Vestine. Niba uri umukristo ukaba ukunda uyu mudamu, mureke tumusengere, mureke tumusengere, Imana imuhe kwihangana mu kigeragezo cy'amagambo, Imana imuhe gutuza, kuko ntabwo byoroshye kubona isi yose iri kukuvuga. Buriya izi mbuga nkoranyambaga nyine nicyo kibi cyazo. Nibyo, uraza ukaba icyamamare, ariko iyo hagize akantu gatoya kaba, nawe ubona akabi kazo, barakuvuga, bakagutaka, bakagushyiriramo umunyu, bagashyira yewe byinshi cyane, sinabona uko njye mbivuga. Ariko icyo nshaka kubabwira kimwe cyo ni uko hari ibyo yatangaje nyuma y'uko n'ubundi yavuze buriya butumwa amaze kubasomera, ariko yongera aragaruka arababwira ati: "Rwose muzagera aho mubeshye, mubeshye." Wenda mwagira ngo ndababeshya, dore ngiyo videwo, nimuyiyumvire namwe. Ubundi ni ibyo Mwe ngibyo. Bantu mubeshye, muzagira mubeshye, ibibeshyo byanyu rwose abimenyere, bavuga ati: "Aba bantu bahora bavuga ibiki?" Bahindure. Muba muvuga, mwahinduye. Mugakora uturimo tw'amaboko mukabiriza, mukazana Yes, nibyo nababwiraga, munyumvire nawe nyine pe. Wenda Kristo akazaba Abantu ngo muri kubeshya kuko mwamuhaye agahenge, basi mwashatse na content mukora nzima zuba, mukareka kuzana ibyo kubeshya. Ariko ikintu kimwe yagihamije koko, aravuga ngo umunsi umwe muzabeshya, ibyo bibeshyo byanyu abantu bagire gute? Babimenyere. Rero ikintu nakubwira ni ukugira gute? Wibeshyera umuntu w'abantu, wimubeshyera ko yaje arabyigaragaza. Niba yagaragaje ikibazo afite, akagaragaza ko account ye bayihakinze, nawe byakubaho baguhakinze. Ariko se ubundi wowe umunsi baguhakinze Umuntu ra, nta kuntu yarya ubundi ubunani. Wowe bizagenda bite? Niko wowe bizagenda bite umunsi baguhakinze? Aha ndabakunda cyane. Rero ahangaha wisanze ni kuri Daily Advice by Claude TV. Mwinginga nkubwira ngo niba umenye amakuru y'ingenzi gusa nyine, icyo nababwiraga ni uko ukuri guhari, ni uko Vestine ameze neza, arameze neza, aratuje, nubwo nyine ibintu by'amagambo byo bitabura kumuhangayikisha no kuhindukira abyuka yumva hirya undi ashyizeho inkuru, undi ashyizeho inkuru, ariko ameze neza. Rero nakwinginze, niba wumvishe umaze kumenya ukuri, kanda subscribe. Numara gukanda subscribe, ubundi nkubwire ngo izindi nkuru zigezweho, ukundi kuri irindi jambo ry'Imana birakugeraho mu minsi iza. Ubundi nkubwira ngo twese tubayeho muri iyi si, tubayeho mu gufashanya. Ejo ni ngewe bamvuga, ejo niwe bakuvuga. Niyo mpamvu nkubwira ngo irinde kuvuga, kuko izi mbuga nkoranyambaga nakubwiye yuko uramamara pe, ariko iyo hagezeho ikintu cy'umunwa we barakuvuga se, uko nibakuvuga nta muyaga bagushyiriramo. Nibyo, baragukunda, ni abafana, ariko hari mu bafana harimo n'abagize gute? Harimo n'abanzi sha, mujye mubimenya ibyo ngibyo nabyo. Sawa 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 sawa. Hari abantu baba bagucunga bakamera nk'abafana, kumbe bari kugucunga. Ndabakunda cyane rero, ngaho Imana ibahe umugisha, duhure ubutaha. Ciao ciao.